niko iki cyorezo cyateye mu bahungu kimeze gite, kuko wumva umuhungu mvuga umuhungu ari kugwa mumve donc umuhungu uri macuwa mu bigaragara ukajya kumva araguhamagaye uti se ninde ukitaba, yarangiza ati kuki utajya witaba telefone yakuye bitariho, nari narakuze ati se ninde tuvugana, ngo urumva agashaka nyine ibyo ahimba kwa kundi kwabo. Noneho ubwo ngubwo uti se akaguhamagara mva uri no mu kazi ntatume uhumeka ntatume mbese ukora n'akazi, nawe ukamuba uti si umuntu uri kumpamagara ambwira gutya disi ndamukupa ntedo kugwa mukavugana akivuga ibigwa akivuga bigwi, reka reka ubwo ijwi rituje sinakubwira, mukamenyana umva kuva uwo mugoroba nuryame ntusinzire kuri kanya sheri wabyutse sheri wariye sheri wose sheri wanyweye agati utuntu ibi mbese hanyuma donc urumva nawe ukavuga uti reka umuntu bose ntawamenya mugisha umuntu neza ntawamenya ikizavamo, noneho ubwo mukaganira donc hanyuma ati se utuye hehe, akumva yuko no kumenyana bwa mbere yazi wowe kugusura akumvana imana ha kontre ya mbere yabera aho umukobwa atuye hanyuma ari ukubonaga ari umuhungu rwose mu bigaragara uri sariye pe uzi icyo ashaka kama ariko mbivuga ntabwo arabusuye ati noneho mugeze igihe igihe cyo kwicara ngo mujye kuganira kuri deti runaka agatangira turebye njyewe ndashaka umukobwa wo kwiryohereza nta bintu biri sariye nshaka nta bintu by'urugo nshaka vuba nta mutanamenyana niko icyo kintu ni igiki ubundi ni iki kiba kikumvisha ko uwo mukobwa we yagushima ku buryo wumva yuko ugomba kutumbwira ngo wumva ibyo kubana ngo nta birimo ngo njye nshaka ibyo kwiryohereza ngo tukazareba ngo igihe ngo uko bizagenda igihe se guys mumeze mute kuki muri gutinya inshingano bimeze bite ni ikihe kibazo.